Bebe. Wowe ndashaka kugufata ukiruka. Ari hantu yega nari ngiye kwa gore abona ko. Akura bona hantu mba nakuze nje. Cha cyakoze hano hano ni heza nkonda muri ne cha. Ukuri ndagukunda pe. Ah nawe ariko suza ajonza nanga yego ni heza nanakunda ariko. Ndabizi. Nonese. Ariko nyera tuzaye ndiye tujye kora kuri convention nawo nako. Nta kibazo naho tuzagira nshaka no kuguha umunyenga. Gute. Eno kuri ndagukunda. Kandi nahoze ndi kugira bigera cyeje. Okay, ndagukunda. Yesi nabikubwiye. Nokwe ni byiza cyane. Ashuru ni ndagukunda pe. Kandi urasa neza wambaye neza. Ndisa na wambaye neza. Ntagarisa. Akora kwezi. Nokwe shiri wambaye neza. Kandi nsiko nje kukuriye wese. Mara kubwira ko ufite akanyinya keza. Iyo se ndagukunda cyane. Yesa zamara nseka n'abantu nimba. Nimwe tumu meta nimwe tempora cham Nenu kamera monita Nenu kamu meta nimwe tempora cham Kinana nana good if I am Nana nana good if I am Nana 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 on it up Nana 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 if I am Nana good if I am Nana nana good if I am Bibi kumba nashatse umwanya weekend kugira tuvugane kaburi kumva indirimbo kuri ama ikote tuvugane. Sonde kumva karirimbo keza. Diru uyo ya. Banza wumve uka uyitubwiye. Shiri nawe. Ya, shiri nako nabikunze. Basi nshaka kuganira nawe. Basi ya famje uri kan. Suzi kumukunda shiri. Ariko. Yego. Nahirikira nkubwira ko ugomba gutuza. Nese bazakora nibo bazakora ngo. Nese nako ni iwanyu. Yego ni iwanyu. Ngo ndeke nako uzande. Nese bebe ibintu baba bashaka kugukorera nange se ntere ko nkwanga ngo nibo babikoze kare umutima wanjye wagukunze. Yego wenda bisina nakwizera ko ndakunda. Wenda gukunda pe. Nago nabura kugira impungenge. Oya ntugira impungenge. Eka Mariza mushiki wawe ni umugome. Oya nuse mushiki wanjye tuzahorana. Umva. Bibi kumura. Umenya Kamariza wowe utamuzi. Oya ndamuzi. Kamariza ziko niyo muciye mvuga ndi kumureba. Oya jya umureka shiri. Atwara abagenzi be. Oya jya umureka nuko sibyo. Kandi naherekera nkubwira ko ugomba gutuza. Bibi. Kumura. Njye ugukunda. Kandi cyane. Nzagutuza kure y'abanzi kandi ntugire ikibazo nta kibazo azatwara sibyo shiri nukure hukura ukimenye kandi njye gukunda ntago ari bariya nyine ntibagukunda ariko ni njye gukunda sibyo nukuri bebe ndagukunda nawe ndagukunda shiri nawe ndagukunda yego kandi humura urukundo bakunda ntabwo nzigera ndugambanira makuru urakoze cyane ubwanyu banyanga ariko uye bara nta kibazo gutwara humura usaka neza ntabwo ubaze ikintu nagukundiye uri umukobwa mwiza usa neza useka neza ufite inyinya nk'iya King James nawe uratangiye nukuri bibi ndagukunda cyane ubwo mukanya wari kumbwira ngo ufite imyanya ya gisupu supa oya oya bibi ntunyange sibyo ese wareba ariko ibintu uri kubonzerera nukuri bibi kuko uvuga biba byande basi mbwira ngo sorry rero sorry basi basi nukuri ndagukunda bibi
ubisubize se. Kandi hari ahantu bita kuri dupaka urahazi? Naho nzibona ahubwo ndashonje nakabombo wazanye. Oya ntabwo nazanye ariko turajya kugashaka shirini. Wazijya gukangurira. Kuri bayi ijoro nurareba iki agatukuno kameze? Oya cyo hano hantu ni heza. Hari ahantu heza, hasa neza. Nabonye aba ari byiza, niba utujuga. Utujuga? Yego nyine badutambikana nyine. Tuzagura ibindi bintu byiza basi. Wajya uba romantike nyine. Basi tuzagura ibindi bintu byiza. Ibi se byiza ugushaka kuzana amandazi ari kuri imigati. Koko ko uhera dukundanye nawe bwa kuri irya ndazi. Nari bwa kuri irya ndazi. Ngambwira. Ako kufti soni. Ntabwo ari wenda kubaza utasubiza abantu uvuye naho ugiye ntabwo uzi ko yitwa ariko ushaka ufite agasuzuguro kenshi ntabwo ari wenda kubaza uravuye ukajya afande mbabare ntabwo ari agasuzuguro ahubwo niyo ndi kumwe na shiri wanjye nuko nyibe ahantu anyuze ntabwo ari ukubasuzugura ngo sheri wawe wowe ikigo ryari he ndakubundi hanyuma mugenda murahazi ahantu uhagaze uzi aho ariho upfa kugenda gusa afande mutubabariye nimba ari amakosa ntabwo nari mbizi ntabwo tuzahagaruka witwa nde Nitwa Despa. Ufite imyaka ingahe? 21. Makumyabiri n'umwe. Urumva ukuze bihagije ku buryo wemerewe kujya ahantu hose ushatse. Ntahatemewe kujya. Ntabwo ariko bimeze kandi. Iwanyu ni hehe? Ufite se na nyoko? Ubazi iyo ukuri hano? Mu rugo ni hari arwaye. Hari arwaye. Naguze uko yiye mapuridasi twiga dutoragura hano mu muganda nimwe mwamwe yajugu nimwe muza kwandarika mapuridasi hirya no hino mwangiza ibidukikije kuvuga ngo nawe uri muri bamwe muri abo baza kuyajugu oya nzo zambona zanzitoragura nzitwahagiye si ku muntu ufite ubwoba mu maso kumbe wakutinya aka kana numvise unambwira ko kuzifite imyaka makumyabiri n'umwe akuze bihagije
Eh ugiye kundeka none nigendere. Ba nta kibazo. Nange rero nitwarikizo. Urabona ko demusirikare nyine inyukuriye. Nyuma rero urabona division iri muri no zone ngiye ugikotoro. Nyuma rero nuko jya bitonda hano ajya anyura ibisambo bikaba byambura kajya byakwa bikaba byakwambura abana batabato nkamwe babakobwa. Ako ndahari. Tunyitabaza gufata nimero yanjye. Sajumagara mu gibona ari ngombwa. Niba nizuba naryo amasha komo nizuba rimeze nabi nago waza tukajya gusangira. Seri. Kugwa amazi. Baby. Seri. Karame bibi ne nakubuze. Ne nakubuze. Afande ko wafashishira wandi byagenze. Ako horinde zubaza gutyo. Ni seri wanje. Seri wa. Ni seri wanje. Seri tugende. Aha hano muri burahaze. Oya uyu ni seri wanje. Aha mwahageze gute? Ko bitemeye kwa gye. Tuje turi gutembera ariko ni seri. Ase ni mu butembere. Ni seri wawe wari wagiye ko nari nakubuze. Seri wizi ko nari nagiye kwihagarika naza kukubura. Ariko kumura turi kwinse ibyo. Sibyo seri. Uve muri byo mwabasivire. Shiri. Nese kari shiri wanje. Rimba sibyo yakora vuba. Bebe. Kawukunda. Kibyo ndi kuvuga ntabwo uri kubyumva. Nyuma ndabyumva. Nkubure. Shiri wanje se. Shiri wese iki? Ku bihumbi byo nakubwiye. Nise. Nise afande turagenda tujya he. Ngiye ko ndi kumwe na shiri wanje. Kwa sivire muri nk'abasaza ubwuzanyiwe kumbona bibi kutwitse urwo rutwe ubone kugenda andi n'iby'imbunda byari birimo shiri cyase n'ashibiye nakushinda mukunda afande ndabwiye ngo rekura kuzi ibyo bari kukubwira afande watu babagiye ko tutazagaruka nuko tubabarirwa none aha Fandisi. Fa bas tubabarira ubwano nangaha nabo tuzagaruka. Bas igihano cyose duha turagikora ariko tureke twigendere ngiye na sheri wanjye. Sheri igihano twakoze iki twebwe? Bebe wakoze iki? Bebe va igihano twakoze. Ubone gisazira ntabwo nakubwiye ngo ngubure. Ukundi wajya kugukunda. None se sheri. Ugingo niba udashaka kumbe n'umutwe. Ubure vuba. Akafande wowe uragira ngo ngende nsize sheri wanjye. Ehe. Akwe wajye kugifunga umutwe wawe. None se sheri uragira ngo ngusige. None ndafande iki gisenzu wakirasa. Uko sha muhungu wawe. Mbere cyagomeze cye kikwatakira wakikurasira uyu mutwe tukawukuramo. Kijyane muri ya ndake yanjye. Ndabura nacyo mu kayangaro. Isafande ugiye kunjyanira sheri wanjye. Bitwigendere twamubabariye twamubabariye bino twigende biro mwihere mwihere n'umunyenga ese afande ujyane sheri wanjye avuze ngo hagara ese afande ujyane sheri afande ujyane sheri wanjye hagarara yamaze wemba cyangwa urasura urugo twe ndurumene jimbira tujyane none hanga sheri wanjye gukumura mujyane cikawawe